Ushikurinda mana we, ushikurinda. Mana we. Uzi kurinda. Mana we. Uzi kurinda. Mana we. Mana we. Ayo maraso n'aya Yesu, cya kiganza nacyo ni icye, wa mutima w'imbabazi nyinshi nawo Yesu Kristo. Imana ibaho umugisha mu izina. Haleluya, haleluya. Kugira ngo nongere mbibutse, Satisfait. tubibutse ibihe bya kera. Haleluya. Hari ukuntu twateraga amakorasi. Yego sha. Aha hari umwana uzi gutera ikorasi, niho tera ikorasi. Ushikurinda mana Hakira we. duterera. Ushikurinda mana we, ushikurinda. Mana we. Uzi kurinda. Mana we. Mana we. Mana we. Haleluya! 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 Uri Mana! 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 Haleluya! Amena. Oya, hari igihe twasirimbira Ibuka byabihesha. Tukiruka amavuta. Ibuka byabihe. Yaravuze ngo: "Mana, utugarure ibihe byacu, ibihe bya kera, ibihe nka byabihe." Uyu mwana yakuriye ku gicaniro. Yakuriye ku amavuta. Haleluya. Ngaho nawe dusirimbisha. Ushikurinda mana. Uzi kurinda. Uzi kurinda, uzi kurinda, uzi kurinda, uzi kurinda, uzi kurinda. Haleluya, haleluya! Haleluya! Amena. Haleluya! Amena. Haleluya! Amena. Haleluya! Amen. O Mana, aho wankuye. Aho wankuye. Mana, aho wankuye. Aho wankuye. Mana, aho wankuye. Aho wankuye. Iyo mu kabari, Aho wankuye. mu busambanyi, Aho wankuye. iyo mu gisebo, Aho wankuye. iyo muri Aho karande, wankuye. Mana, aho wankuye. Aho wankuye. Yengo iyo mpibutse yongubwa neza we. Amen. Yongo iyo mpibutse Yewe. ndanezerwa we. Haleluya. Yongo iyo mpibutse Amen. mutima uranezerwa. Haleluya. Wawana aho wankuye. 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 Haleluya, haleluya. Mbega imbaraga! Imbaraga. Mana, imbaraga! Imbaraga. Mana, imbaraga! Imbaraga. Mana, imbaraga! Imbaraga. Zimana! Imbaraga. Mu gusenga! Imbaraga. Zimana! Imbaraga. Mu guhanura! Imbaraga. Haleluya! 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 Imana ihimbazwe cyane. Hari igihe abantu bakumburaga ibihe nk'ibi. Ibihesha. Abantu bakiramya. Ntabwo bagisirimba. Haleluya. Ntabwo bagifite. Haleluya. Usabana n'Imana. Intwaro zaragimbye. Yesu ashimwe cyane. Haleluya. Akayaga k'Imana kabahumekere, akayaga k'Imana kabahumekere. Ayumva, akayaga k'Imana kabahumekere, akayaga k'Imana kabahumekere we. Umugisha w'Imana ubahumekere, umugisha w'Imana ubahumekere. Ayumva, akayaga k'Imana kabahumekere, akayaga k'Imana kabahumekere. Haleluya, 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 haleluya. Ah, haleluya! Ongera haleluya, ongera haleluya! Hano hakiramo indwara. Aha birasobanura labda nini gire boshabi erebone shekrebo ya elefani. Haleluya, baragasa uri mwiza Yesu sofene bore. Haleluya, haleluya. Dusengeye umuntu wese udukurikiye, imbaraga zose zimuboshye nizimurekure in the name of Jesus. Imbaraga z'Imana zikubaho, gukira kw'Imana kuze ku buzima bwe, amahoro y'Imana nakuze, igitinyiro cy'Imana kikuze. Akira kubohoka, akira imbaraga, akira amavuta. Oh, haleluya, haleluya! Mana, Mana. Komera. Dusengera abantu. Mana, nsengera abantu barwaye. Mana, nsengera abantu badafite aho batashye, nsengera abantu badafite. Imbaraga. Mana. Umutwe ijambo rimbwira mwami robo satala enemosiya mu izina rya Yesu. 7:7 ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. Uko umuntu wese usabye ahabwa, n'ushatse abona, n'ukomanga akingurirwa. Ngo mbese ko muri abantu, ngo mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasaba umutsima akamuha ibuye? Ntibyabaho. Cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka. Ngo kuko muri babi kandi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza, na so wo mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza bimusabye. Ngo nuko ibyo mushaka ko abantu babagirira byose ariko namwe bigirira namwe, kuko iyo ariyo mategeko yahanuwe. Imana iguhe. Ndagira ngo uyu muntu amaze iminsi ababaye, amaze iminsi akeneye Haleluya. ibyo mu mutima. Haleluya. Akeneye izindi, Haleluya. akeneye kubaho afite ikintu bita kimuhumuriza. Turi muri aya mavuta y'Imana, Haleluya. turi muri aya masengesho, turi muri ibihe byo gusabana n'Imana. Haleluya. Imirimo ukorera mu isi yandikwa mu gitabo, yaba myiza cyangwa mibi, niyiza guhera. Mushumba, ko numva ashaka gusengera, ndi mu mavuta yo gusengera umuntu udukurikiye. Imana imugirire. Ko numva Imana impaye amavuta yo gusoza dusengera umuntu ukurikiye izi mbaraga z'Imana ziri aha ngaha. Imana imugirire neza. Reka nsengere bariya bantu. Senga. Yesu yaravuze ngo nimusenga mujye muhita mwizera ko muhawe. Reka kano kanya ngo usengere wowe ufite umunyururu ukuboshye, wowe ufite imbaraga zikurwanya, wowe waboshywe, wowe urwaye, wowe ufite urubanza, wowe ufite igisuzuguriro, wowe wasubiye inyuma, wowe wumva wacitse intege. Erebone shekrebo ya mando shoferi varasi korobone faidre, imbaraga z'Imana zije kubohora ubugingo bwawe. Reka dusengane. Mana, uri mwiza kandi ubereye mwiza abantu bose bagutegereje. Isi yose yuzuye icyubahiro cyawe, mu ijuru kirahasaguka, ikuzimu kirahagendagenda. Natwe turi ubwoko uronse mu bise by'amaraso Yesu yaviriye i Gorogota. Turi imbere y'ubwiza bwawe, turindiriye kugirwa neza nawe. Turabizi neza ko mu mateka yawe utigeze unanirwa n'umunsi umwe. Abahanuzi bose bahanuye, ntawigeze ahanura intege nke zawe. Abavuze ubutumwa bandika Bibiliya, ntawashyizeho akadomo k'ibyakunaniye. Ahubwo uri Imana yaciyemo inyanja kabiri, Abayisiraheli bayinyuramo, ucamo kabiri Yorodani, Yosuwa n'abatambyi bayicamo. Uko wari uri kiriya gihe, n'uyu munsi niko kiri. Reka umuntu ufite Yorodani imbere ye yice, yimanyagure, atoremo ibuye ry'urwibutso mu izina rya Yesu. Kura inyanja imbere y'abantu, kura imisozi imbere y'abantu, kura uburwayi imbere y'abantu, kura ubugumba imbere y'abantu, kura amahane imbere y'abantu, kura amagambo imbere y'abantu. Nirukanye imbaraga z'abazimu n'abadayimoni, nirukanye imyuka yo mu kirere, imyuka yo mu bapfumu, iyo mu bacwezi, iyo mu bacuraguzi, iyo mu barangi, imbaraga za karande, amahembe n'ibitega, ibizamuka ikuzimu, ibyoherano, ibitongerano, ibigaburano, amagambo mabi abantu baturiweho n'ayo baturirwaho, n'ibitekerezo mu mitima y'abanzi babo rwihishwa, byose mbitesheje agaciro katika jina la Yesu. Satani, imishinga wari ufite ku muntu wese iyo ukurikiye iyi kamera irahombye. Ibyo wibwiraga nta na kimwe kizagerwaho, kuko hari umushinga Imana itangije kuri bo kano kanya kandi izakurikirana neza. Mana, ndagushimiye yuko uhembuye abantu. Hari abakobwa uzinguye, hari inda nyinshi ushyizemo urubyaro, hari abantu uhojeje amarira, hari ingo wubatse, hari amahoro utanze, hari amadeni ya banki wishyuye, hari abantu uhaye ibishoro, hari abantu ugaruye ibyabo. Mana, urakoze. Waravuze ngo nidusenga twizere ko duhawe, ariko tuzi ko ubasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira n'ibyo dusaba. Turagushimiye, natwe uduhe umugisha mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Amahoro y'Imana bane namwe kandi mukomeze kwakira imbaraga z'Imana. Ibihe biracyahari, niwe wabuze. Mu izina rya Yesu boneka, Yesu arahari, aragutegereje. Gubwa neza. Hari icyifuzo Haleluya. ufite? Turi muri aya masengesho, duhamagare kuri iyo nimero. Hamagara kuri izo nimero ureba aho ngaho. Mu izina rya Yesu. Haleluya. Cyari kikunaniye, Haleluya. cyamunaniye. Haleluya. Intambara urimo, Haleluya. intambara Urakoze cyane. wabagamo, Imana igukuyemo. Urakoze cyane. Akira ubutabazi mu Urakoze buryo cyane. bwihuse, kandi amasezerano yawe, Haleluya. amasezerano yawe Haleluya. yose, Haleluya. Imana irayasohoje. Amen. Ntabwo uzakorwa n'isoni igihe abari bazi kuzamwariraho, ni Imana igutabariye. Ngwesheje umugisha mu izina rya Yesu, amen. Haleluya.